Gato mbanze mfate purake z'imodoka ingota. Izi raporo ko mbona zikazera, zakaze pe umunsi wose koko. Reka ndebe ko bya byana njya mpamagara, ko mpafite ibyana byinshi bize bimvure stress kabisa. Se iracomora. Alo, alo be, bite? Meze neza. Uri mu rugo se? Ah, sha nawe ntabwo ujya wica gahunda. None se chéri, ko mushaka umwana waje ukandeba? Sure se? Okay, araza ryari se? Akanya gatoya? Okay. Sawa, ndagutegereje. Iki cyana ra. Izi raporo se kandi? Apo, no bya raporo reka mbe mbiretse. Cyane ubwo igiye kuza kunsura nzaba mbikora. Halo, umeze gute chéri? Ewe, ni ukuri numvaga nkukumbuye. Harya twari tumaje kuvugana mu kanya. Reka da, numvaga haciyeho nk'imyaka nka 500. Ahubwo hari akantu nibagiye kukubwira. Uziko mu kazi banzamuye mu ntera? Ubu ngubu nsigaye mpagarariye abakozi muri hoteli. Telefone mpamagaye n'indera landirodi kandi. Alo, alo landirodi, meze nabi pe. Narwaye, narembye, niba ari hehe tumva umubiri wose rwose narembye pe. Ahubwo ni ukuri wihangane, ibiceri byawe rwose bubyihoreye pe, kuko narembye. Akazi ubu ngubu nagahagaritse kandi nawe nayikura amafaranga rwose. Bose wihangane rwose, ndabizirikana, uku kwezi kutarashira nzayaguha pe. Wihangane rwose kuko ndumva meze nabi, umutwe noneho ukuntu ungana. Umutwe ugiye kunyica neza neza. N'ubu ndabyutse rwose, ubu ngubu nibwo nkibyuka, wihangane. Ahubwo ndi gupanga ko ninaza aho ngaho mu cyaro nzasiga byibuze wenda nkuragije nk'utubwana nka tubiri tw'ingurube. Iyi tw'ingurube nose sinazagaruka twarakuze. Nose chéri, uzama n'akabizu? Chéri wanjye ubu ntagiye kuzara amasaha nayo. Gusa ubu kirabura umukozi wanjye hari ikintu yakozera, kanjye kureba kirabura. Kirabura, kirabura, kavuna umuheto kihehera. None se uzantampfumbata? Numva nishimye. Shanu. Mbanze mfate purake z'imodoka ingotse. Wagicoco igihe nahamagariye nakongera wamushenze we. Kirabura, witonde. Bosi, ni ukuri kw'Imana. Maze kumenyera ahangaha. Ni ukuri Nzakwiruka. kw'Imana, nawe ibintu ugira ubitekerezo. Urakoze. Igihe nahamagariye. Ntiwumvaga? Uzi ko mpise ndwara tifoyide Turi y'itama? ku matelefone gusa. Uzi ukubita umuntu umukindagura. Untesha umutwe. Umukindagura. Kandi ngo kirabo, nzakwirukana, nzakwirukana. Dore uko gisa n'ibineti bibi gusa. Umuntu aba yaraye yibereye romantique, ni Nuko akira kwivuganira ubwoba. n'umukunzi, tugeze kure, turi gupanga n'imishinga n'utubwana tw'ingurube natuguze. Murapanga iki se wa gicucu? Dore uko gisa gusa. Mba nkubwire kandi ubigabanye ko gisa. Umva, jya guhaha kandi ubanguke. Umaze kungera ahantu rwose, umaze kungera ahangaha, igicucu. Ngaho ujya guhaha, urumva? Ubu se uyu musaya ugabanyije? Ceceka wa mushenzi we. Niba umva, jya guhaha, urumva? Kandi ubanguke. Bimwe byaba byo kwibunza simbishaka. Ugende uhahe ibyo uhaha, ubanguke ko gisa gusa. Kandi nkubwire, uzasubire nkwereke igicucu. Urumva? Jya guhaha, urumva? Uragura inyama, sibyo? Basi narategeka ry'inyama uno munsi. Njyewe uranyibagiwe se? Njyewe ndakazi erega, nubwo erega shahu uri umukozi, mba mbona udashobotse, ariko nawe ufitemo akenge. Ariko Ufitemo akenge. Ntari zana. Wibuke, ngende. Wibuke ubanguke. Ntacyo ubizi, utinze kuyama gusa, ntinze kuyakoraho ubundi. Ngaho akira, kagura ikiro cy'inyama, urumva? N'utundi tuntu nyine tujyana, uratubona nawe. Urabizi kandi uko ujya ubikora. Ntacyo. Kandi Reka ngende. Uzi ko uno munsi Reka ngende. ndasurwa. Reka Ndakwiyamye ubugambo bwawe. Ikindi cyana se? Ndakwiyamye. N'ejo bundi wari warazanye ikindi. Se birakureba wa mushenzi? Ariko ni cya kindi. Jya guhaha iwaha, mushenzi we. Kandeba akantu marira. Biravuga jya kete nisanga hera, ariko ubundi ubu ngubu ntagiye kuza akijigijigi. Yego. Sebanani. Ah, kagira inka sha. Ewe we, dore ejo bundi mperuka mu cyaro. Aya sha. Nasanze ya mihanda barayivanyeho. Ewe, nasanze baraciye umuhanda ariko wajya hejuru yo mu rugo. Ceka nawe waciye insinzi iwanyu bamaze amezi 7 batanyishyura. Kandire ko kareba ko kavunwe. Oya, mutara turi gutera agapira. Dore ejo bundi navuyeyo mu cyaro, we mukecuru aranyishe ngo nagiye nta n'ikiro cy'ubugari mushiye, ahubwo sha mwiba ibishyimbo bibiri. Mana yanjye, ibiro bibiri by'ibishyimbo ndabigurisha kugira ngo mbone itike ngarurire i Kigali. Ah, wahora n'iki uko nakize? Ubu ngubu nibwo ndikorera umwana, nako nkorera umuntu ufite imodoka, niwe ntwara. Ah, Mukokwe, inuza. Mukokwe. Karame. Ariko igihe wavugiye kuri telefone ntabwo urambiwe. Uzi igihe nakumve uvugira kuri telefone umwana arira. Eh? Umwana Ibyo nibyo arashonje. byakuzanye? Yego, umwana arashonje, mabuja. Mbashonje se ni ngombwa ngo uvugiye kuri telefone? Kuvugira kuri telefone nibyo bituma ahaga? Oya, none se ko nategereje ko mubwira ngo ujye guhaha nkabibura? Akazi karabuze. Ubundi reka mbaze n'uyu mugabo. Mubaze nabi. Hello? Gusa mwibuke ko mundimo n'amezi 7 mwanze kunyishyura. Amezi 7 agenda ate? Amezi 7 nyine Hello? mwanze kunyishyura. Chéri, bimeze biti? Nese uyu muhungu ubwira ngo maze ngo iminsi 5 ngo umwana atarya. Banza nayasambaniraga. Bimeze biti? Amafaranga yamuhaye mbese yaba yarayashyize? Hoya, agomba kuza tukabikemura ibibazo rwose. Nese ubu umwana yazajya ahora arira buri munsi atunzwe n'amazi? Tebuka ubu tubivuganeho neza. Sawa. Tegure mu kanya uraje ujye guhaha. Ariko ubutaha iki kibazo ntabwo gishaka kucyumva cyo kuba umwana ngo yabwiriwe umunsi wa mbere, umunsi wa kabiri. Nimumva mu butindi ntabwo muzongera kucyumva. Mu butindi? Mu butindi? Kuko avuga ati ufite ahandi uyashyira uragavura. None nzajya ndahahisha amafaranga mu memba niyo. Ngo abakozi ba Kigali bose bakoze inama yo kugavura, sinabimenye ibyo ngibyo. Ngira ngo ndi n'umukozi. Amakuru yawe. Randiro. Amakuru yawe. Uraho neza Randiro. Uraho neza. Turaho neza, turakomeye. Umeze ute se? Turaho, turashima Imana. Amakuru y'iminsi. Amakuru se? Sinegereje ko saa sita zigera nkayumva kuri radiyo. Yo, mwihangane. Inde wapfuye? Twarumvise mu rugo bose yararwaye ariko. Ato. Sha yararwaye, ameze nabi, ameze nabi. Arwaye ibirwara byinshi, ararwaye, ararembye, araboze yenda gupfa. Yesu! No hepfo mwihangane buranzabasura. Nta kundi rwose ni ukumusengera. Nk'ubu ejo bundi aheruka kwa muganga. Basaye ngo arwaye ngo umwingo w'amara. Nimba arwaye za typhoide z'umutwe. Ni ibirwara byinshi utanamenya, ariko ubwo ngubwo nyine ni ukuri muzaze mudusure nta kibazo. Umubwire yihangane. Sawa rero. Sha sawa nta kibazo. Ariko buriya mperuka kukugurira akankura. Sinari narakwemerera akantu. Oya se. Nari narakakwemerera kanze nkagura. Akira nkwamo akantu. Sawa rero. Aka boss. Ehe. Hari akantu ugiye kumbwira? Buriya aka gakorwa ukoze ngiye karanashimishije, buriya ni nakurukundo. Ni byiza rwose niba wishimye. Nanjye ikintu mba nshaka kukubwira. Ngaho se mbwira. Buriya nari nkubeshye boss nta nubwo arwaye. Ehe. Ahubwo dore kirwa gisambana mu nzu yawe. Atari yishura? N'ubu ngubu. Atari yanyishura? N'ubu ngubu arongera azana n'ikindi kirara. Ntibishoboka ntabwo yasambanira mu nzu yanjye atari yanyu. Mbwira neza, mbwira neza. Ejo bundi barasambanye, amabati arasakambuka. Ameza aba yarindwi atishura. Amabati arasakambuka, ubaze n'abaturanyi nibo banije inyundo njya kuyasubizayo. Nukuri ntabwo bishoboka. Ameza arindwi atari yishura yirirwa asambanira mu nzu yanjye. Reka mubwize ukuri. Ehe. Mbabarira utamubwira ko ari njye wabikubwiye. Ntabwo nza kumubwira wowe. Humura ntabwo nza kumubwira. Wazaza n'ejo. Humura ntabwo nza kumubwira. Wazaza n'ejo. Umubwire yuko nzamusura muri kiriya cyumweru wewe. Aho ni igisambanyi ruharwa. Sawa sawa nzabimwibariza. Sawa. Umutwara agana sister. Nyamirambo. Nyamirambo. Kuryama. Nyamirambo kujyanye umurami 2000 byonyine. Ah. Mutareka reka ni 5 magendera rwose. 5 yaba ari make pe. 5 nayo we kuko n'ubundi murangi y'abimba bacu. Sa 5 yaba ari make cyane rwose. Ni note ya 2 nkakujyana n'umutima mwiza rwose. Zeye moto yanjye no munyenga buriya. Oya. Kandi ni inzira y'amahoro. Oya ni 5 mfite. Aya rwose pe, ushaka wabaza n'abandi bamotari rwose, njye ntabwo naguhenda, ndakijijwe kabisa. Okay, ngaho nta kibazo dupfa kugenda. Ngaya bro, dore ngaya. Sha bro, ndashyira mu Mbere umuhamya ninyarya naza mbwira We, mutuje. Ndamurangiza mumyanze. Mwe mutuje nose amafaranga nawe Ni na mamwe mashyashya bro. Uretse mashyashya ariko byanjye mwana. Aka kararya aka karahomba. Kurikira game bro. Shyiraho bari. Aka kararya aka karahomba. Wabibonye neza. Aka kararya. Aka wabyumvise, aka karahomba bro. Mukurikire wa ngo babazanye. Kandi none bro yewe. Urabizi ko bya bintu bikora bro. Arayahiye we biceri. Reka yaguhe. Mutukize. Amafaranga ndayaguha nari. Nzana amafaranga. Ngira vuba se cyangwa mpite nkurangiza. Oya nayaguhe naguhe ibyawe, naguhe ibyawe mwana. Ntabwo wigende. Imana turakira dufite amafaranga. Ari game cyo. Ushyiraho senyutse ukarya 5. Ukava mu byo wari urimo. Ahubwo ndagaza uragura ikibanza ndagaza cyabitekerezaho ko base mubaye. Igame irarya ukanga amafaranga ya boss yanumye. Ndona kwishingira. Nukaneza abangabo uyu afite amafaranga mana. Umva se. Ngo nta faranga. Niba wari ugiye kugura ikiro cy'inyama uragura 2 ahubwo Wowe, bose ahita akongeza. Niba yafite nazane dukine. We zanukina urebe. Ufite amafaranga. Ufite amafaranga. Cyangwa ndayafite. Shatse wumva sawa ko uri umuntu w'umugabo sha. Uri umugabo sha. Ntabwo tuyatwara. Ntabwo tuyatwara. Banza umwereke sha uko game ikina. Wowe turabateka mutwe. Ntabwo turabateka mutwe. Banza wumve. Banza wumve. Aka kararya aka karahomba. Yego. Kurikirana game neza bro. Uryumaho na aka kararya aka karahomba. Akajya nakavuga. Nakavuga. Ngiye kubanza mwereke noneho ukine n'amafaranga ushizeho. Ubwo akatavuga nagahomba. None nubu uretse gushyira amafaranga ubanza urebe ukuntu game imeze. Kambe ndetse. Aka kararya aka karahomba. Reba nkuru. Noneho nganyereka ka kandi kamwe. Ubu hano harimo ubuse nkaka. Ureba se kubikoze bro. Urabikora ngo sheta noneho rebe sheta urebe. Noneho ubwo kukarya kira karya aka kararya aka karahomba. Kuri tayari manza ushyira amafaranga. Manza yewe ngo seke samurama turaguha 5 n'urya. Turagukubira inshuro 10 iyo betting arahandi wayo. Manza ubika amafaranga. Uri tayari? Aka kararya aka karahomba. Banza wumve neza. Abyumvise aka karahomba. Nganyereka ka kandi noneho ka. Mbereka akajya akarimo. Mani kina ureka kwibaraguza mani kina. Kobo yaraya. Mumeze twe ntabwo turabateka mutwe turayaguha. Yame nyine yame. Urakagura abantu. Ngo ndese gisa nizanye. Ariko wibuke kuri bukunguriremo akantu. Twagiye. Umva. None ugiye cyakubona nka senkani nkahita nijya. Oya shyira ahandi narebe game. Shyira hariya yose. Reka tugurumbe senkani. Yashyiriyeho yose reka tugurumbe senkani. Dufite amafaranga twiganga. Ndetse ibyo 5 wakeka ko wabijya wakubigwa inshuro 10. Ufite angahe? Ngayo. Shyiraho yamuhereza narebe. Inote ya senkani urahita uyirya. Shyiraho. Ari akagira uncika. Oya ntabyo kugucika we ukifata akarya urahita uyabona ase kujya utarimo kwizera. Shyiraho reka dushyire. Yashyireho shaka amafaranga. Cyangwa genda niba utabishaka. Zicanga. Cyane niba utabishaka wigende. Cyangwa nigende sinabariye se sinabariye harimo ikiro harimo ibintu byinshi. Aka kararya aka karaho. Senkani sha arahita agura akabanza azangorera umuhungu ndaka. Kuramo ibyo biri neti kwanza. Ko bariye sinari mbyambaye. Aka kararya aka karaho. Wabibonye aka kararya aka karaho. Banza wumve ne sha. Kanyereka ka kandi none. Oya. Reba neza shati yagesha buriya reba neza sha tungurira akantu sha. Urimo gutinda ase abakene n'ubundi mubayeho muto. Ko ushize kare kara. Ubwo akarya kamfata kangaka sha. Urayabonye? Ya boro ihangane mani niko bigenda buriya. Ufite yandi se? Ufite yandi? Oya ni ufite ayandi nyine we yazana gushyiraho. Ufite andi? Zana niko bigenda rero ihangane. Zana mwereke niba ya boss. Ya boss. Zana telefone. Oya bavana. Ufite phone rero dushyireho basi. Oya. Ufite phone? Oya nayisize mu rugo. Nese ubwo turabigenza. Nagenda nkayizana. Wagenda ujye kuyizana rero. Subiraho ujye kuyizana uraza usanga. Ngani muyambe. Oya ntabwo tuyaguha. Urasanga tuyaguha. Telefone n'urya turayagusubiza nare. Inyama ziwe se. Inyama ziwe. Nahari bi wowe nuzana telefone urongera. Basi mubanze mubanye musigarane tugihumbi randiro diamant. Wowe ntabwo wize shaka kuntu. Niba bari muri salon mu gikari. Kimwe nuko ushobora kwita wunka 100,000 noneho. Ureta wunguka 100,000 azana phone. Ndabasanga hasi. Uradusanga tukiri hano. Ndabaze aha ni iwacu dore niba ushaka uzana boss. Igipangu cyacu ni iki? Ubona ya boss yizane nari. Wabaye kangabanza nkagura inyama se. Uko uzana igihenze niko oya. Kandi hari igihe uri butahane 100. Ndabasanga. Uko uzana phone ihenze. Ndabasanga. Genda uzane iPhone. Iruka. Uretse ubona. Turaba turi hano. Uretse imodoka sha. Ushobora no kugura imodoka sha wa muhungu. Irandika jibwami manire. Rwose umusenza amfitiye amafaranga ngumye kugira ibibazo bingana gutya agomba kuyama rwose amezi 7 ni menshi. Ayo mafaranga ari hehe buriya ra? Kudafungura ma Abir mumeze mute? Natumye umusenzi none yatinze ubukombe. Fungura. We fungura. Uranyumvira? Ndi umusenzi mu nzu yanjye. Boss, ni wowe? Inde? Ni mwebwe boss? Kutishura bimeze bite? Nakubwiye ariko mu kanya gato so ngo yuko ndwaye rwose umutwe umereye nabi. Kurwara si bikuraho kwishura. Ndashaka amafaranga. Boss wakwihangana. Zanje muri kobora murya maroti mwewe. Abana banje babuze Minerva. Kwishura bampamagara buri kanya. Ndashaka amafaranga. Boss ihangane amafaranga. Urayampa ntuyampa. Boss ntayo mfite. Ndashaka amafaranga ngo kuvano yajya. Rwose mbaza. Ntabyo kurwara wirirwa usambanira muri inzu. Ihangana nukuri. Usambanira mu nzu yanjye wongura. Aha. Subiramo ibyo wambwiye. Weho ngwino ubimubwire. Ngwino ubisubiremo. Ngwino usubiremo ibyo wambwiye. Ngwino usubiremo ibyo wambwiye. Mugomba kumpa amafaranga. Uragira ngo niki yakubwiye? Ngwino usubiremo ibyo wambwiye. Twari twimeranye neza. Subiramo ibyo. Ntabwo bishoboka ngomba kujyana amafaranga. Ndashaka amafaranga. Bwirwa mu by'inyama mwewe. Nje abana banje babuze icyo kurya. Bana bari kurira. Mubwira se mubwira. Ntibishoboka mumpa amafaranga. Mutakamuhamagara shira kwishyura nta kibazo. Nari muhamagara kabisa. Hagati aho bambaye neza. Nawe urakabya abamotari turabazi nawe. Cyari murasa neza kabisa. Merci. Mujama waje kurobanza ari umusirimu. Cyane. Ubu ko umuntu atari kuyifata amata. Ese birashoboka? Ongera ucishemo reba ari buyifate ndabizi. Ntabwo ari kuyifata amata sinzi rero. Cishamo rimwe wumve mana nyishyura amafaranga nkomeze. Akazi kari gutinda. Byanze pe. N'ubu se? Sinzi ahantu ahise ayishyira kandi njya kuza twari twavuganye munambwira ko ndi bumuhamagare nimagera none ndabona atari kuyifata sinzi ukuntu mbigenza. Ntabwo uzi ukuntu bigenza? Sha wapi kabisa. Ntayo ufite ngo uyame se wowe? Ntayo mfite niwe wari kunyishyurira. Mu rugo se ni hehe ngo tujyane? Ahantu nyine ngiye kumureba hano hepfo gutya ubwo ngubwo waza tukajyana. Ntabwo nakureka ngo ugende wenyine, ushaka kugenda ukagenda ugiye ntugaruke. Si moto uri kubona koko bibiri ari byo nakambura. Si abakobwa b'i Kigali ntabwo njya mbizera. Ariko nyine twese ntabwo tumeze kimwe. Bibiri ni menshi mwana. Njyewe noneho gerageza unyizere noneho. Aya we. Njye ntabwo nakwizera umugenzi. Okay, ngaho nta kibazo tujyane ntaribi nyagusabire tujye. Ako se no moto ntabwo ndasanga abayibyera hako nta kibazo ari byango. Urahita ubanguka hari ikindi kintu se ugiye gukora. Okay, nta kibazo ukanje ngamo icyo kibi nacyo nyine nagitsindiye. Nabitsindiye kabisa nabyo ko mbanze ngende. Tugere nta kibazo hanyereke tu. Ndashaka amafaranga. Ambwe ngushyingu. Munyishure. Nta mafaranga niyo nshaka nta kintu. Nabisubiremo. Nabisubiremo. Ariko icy'ingenzi ni amafaranga. Nyishura. Ibyo ntabwo mbyumva ugomba kumpa amafaranga. Wikanze iki? Dore ibyo mpora ndi kuvuga. Ntabwo ariho ndi kubaza. Uyu ninde? Si ubusambanyi burirwa? Nta mafaranga yajyanye nta kintu. Boss ihangane. Ugomba kumpa amafaranga rwose. Nta kintu nshaka ni amafaranga ngomba kuyagenda. Sha mumereza amafaranga yanjye nikomereza akazi. Sister wakamuna amafaranga waruje kuyaka njye nikomereza akazi uri kunyinyiriza. Shiri wamuhaye amafaranga akagenda.